Nanjye nagize imirimo myinshi. Akubura nagukeneye. Abana bari baraje kunsura b'abuzukuru, niyo mpamvu wari warambuze. Mba nkukeneye. Umeze ute se mane? Ndaho, ndakomeye. Namwe murakomeye n'umugabo wawe mwiza? Araho umugabo Nanjye wanjye. ndaho rwose. None se ugera ku kina katabirora? Rwose turakomeye, tumeze neza. Naho ubundi sawa mubyeyi we, ndaho iki, ndaho iki. Ngiye Marita ko nagoye nawe kandi urabizi, ariyo mpamvu nanakubwira ngo kuki udaheruka kunsura ko sawa ujya unsura, dore nararushye rwose, ujya umba hafi, ni wowe muntu ufite muri iyi karita. Kandi koko wari waratinze. Nari naratinze, babuzukuru banjye bari baraje kunsura, noneho rero nkugira kubitaho n'uturimo two mu rugo, mbura akanya ko kuza kukureba, ariko ni ukuri ndagukunda. Yego Mari, ni ukuri Mari, niwe umva muntu wanjye, nkubwire. dore iyo nkubonye Umva nkubwire. Umutima uratuza Mari. None Nararushye rero rero wa ukikura mu bukene bw'abandi Mari, ukajya umenya kwigurira igitenge nawe ukava muri izi kutiya. Katabirora aramenya ko nagiye mu bantu, arampereza agahera. Ntacyo azagutwara. Mari, abagore bahawe ijambo. Ubu koko aramenya ko Marita yagiye mu bandi bagore, ko nzirikira ahantu harananyica. Umva Mari, wowe uzaza uze ujye mu matsinda. Wenda ngiye ko atanyumva, wenda nta kintu yamubwira, akamubwira uburyo ki urugo tugomba kubaho twabasha guhinduka buriya. Ibi bintu barabiganiriye, Katabirora n'umugabo wanjye barabiganiriye. Ikindi bigusaba, shaka amafaranga 2000 ku cyumweru, uzaza mujyana mu itsinda ryanjye. Ku cyumweru nzaza, hari amafaranga nari bitanu ku gitenge cyanjye, ntabwo Katabirora yari ayazi, narayamuhishe. Buriya uzi ukuntu agira gutya. Erega abagore nitwe mutima w'urugo, abagore nibo bubaka. Hari ikintu kiri buhinduke. Abagore nibo bubaka. Mbona uhora ugenda wivugisha ngo wararushye, ngo ni uburinganire. Reka nkubwire ubwo buringanire, reka nkubwire kuri ubwo buringanire. Njyewe nzakora Iyo ukubise umeze uti, iyo ukubise urubavu rwawe ngewe, iyo ukubise ngewe urubavu rwawe, uba wumva ko kumeze icyo Katabira. Uri kugenda wirasa ngo ihohoterwa rishingiye ku gitsina, ngo aramuhotera rimwe nzagukubita ibwene ndikure. Ako Katabira. Kubita ingumi ibwene ndikure. Kuki bisaba ko tumera nk'amatungo koko? Erega n'amatungo agira igihe cyayo. None nakushatse ngo ugende. Hari icyo nakora mu buriri? Nagushatse nyine ngo ugende. Ese simeze nk'abandi bagore mu buriri? Ako Katabira, wowe rwose, ariko utazatuma twiharubanda. Kuki tutaziharubanda? Wababariye. Naje kugusaba ngende no gupfukama. Katabira, wababariye. Wazanywe n'iki? Aha tugende. Ayo. Chérie, uraho? Wow. Umeze neza se? Umva, ntabwo wari kumera neza kandi turi. Yesu we, mba mbabare, ariko natwite. Chérie. Wallahi. Umva, njye ufite umushinga. Pe, ariko nari ngukumbuye. Umva rero, namweretse suzi ko mfite ifoto yawe, namweretse ifoto yawe nyine, aravuga ati: "Uyu mwana ni uwahe?" Aravuga ati: "Uyu ni umwana nihebeye, ashaka azakubera umukazana." Imana ishimwe, nayo ifite mama wanjye azanyemera none, kandi mba nagukundaga cyane. Mbese chérie, ko watinze, byagenze bite? Sha, wahora n'iki, mba natinze kwa akazi nagize bituma nyine nica isaha yawe, gusa nyine umva bareba. Oya, nta kibazo, upfa kuba uhageze amahoro, ariko nyine nawe urabizi gahunda twahanye nimugoroba, sibyo? Umunsi ni ukunezerwa njye nawe, urabona hashize iminsi pe, sibyo? Kuva hashize igihe tutavuga. Gusa ibi ubisuku wabyisukishije. Banadushyize hejuru mu kugira ngo nzaze kureba atareba. Oya, birakwiye pe. Ese ubu hari igihe njya nifata nkibaza nti yaba abasore bose bagira aba chérie beza nkawe. Yego, wabyumva, nanjye mba ndagukunda. Ukimara kunyemerera nahise nyarukira hariya kwa Kazungu, umva, agakingirizo mpita nkazana. Kandi se wazanye agakingirizo? Agakingirizo katurinda indwara zitandukanye. Ntabwo ibintu by'agakingirizo ngewe mbirimo, ibyo bintu byawe ngo wagiye kugura agakingirizo, ujyaze amafaranga ushobora Oya, chérie kugura. wanjye, ndagukunda, mwibaze nk'uteye inda tutari abana. Oya, nose baby, turakundana, ibintu by'agakingirizo ntabirimo. Nose unenda ntabwo wanjyana? Umva rero chérie wanjye, ndagukunda. Ese ubu uranyizeye ku buryo tudafite sida? cyangwa n'imitezi, byagenda bite? Oya baby, ndakwizeye. Ibyo bintu by'amavirusi ntabwo we wabigira rwose ngo n'imitezi. Igihe tumaranye naba nararangije kubibona rwose, ntabwo njye Urumva nabyemera. unyizeye kwe? Umva chéri, ndakwizeye. Aya, ntabwo mfite ubushobozi bwo kuba nahita nkujyana mu rugo. Baby, abantu bari kumwe byose birashoboka, twafatanya nta kibazo, ndabikwemereye. Ndumva rwose bikwiye ko dukoresha agakingirizo. Oya, njye ntabwo ndi bugakoreshe rwose. Nimba wumva turi bwagakoreshe, njye ndigendeye. Oya chéri, ntabwo oya, oya. Umva, nimba Oya, wumva nta kibazo, tugenda.